ubwiza uruwe rusumba byose ruhinduke ibihe byose izina ryawe ryubahwe nyagasani nyagasani wakoze ibikomeye tubibonye turizera eshada Nongeye kandi gusuhuza abanyeshuri beza cyane bifuriza ibihe byiza imigisha y'Uwiteka n'ubuzima bwiza kugira ngo dukomeze ibihe byose kurushaho kumva iby'Uwiteka yifuza ko dukora kandi natwongerera imbaraga zo kubasha kubigendera mu byose. Muri aka kanya rero mbere y'uko dutangira nk'uko bisanzwe tukikwiragiza Uwiteka noneho dukomeze gahunda yacu. Data uri mu ijuru muremyi wacu twongeye kugushimira urukundo rwawe dukunda twongeye kugushimira urinzi bwawe ubana natwe ubukene uko bwije izina ryawe rihabwa icyubahiro. Aka kanya keza uduhaye tujye kumva ijambo ryawe tutegura umunsi wa none turakuraritse ngo uzubane natwe kandi abagiye kumvira ijambo bose ribashe kubagera ku mitima yabo ribashe kugira icyo ribasigira mu buzima bwabo gituma barushaho kubaho nko kubyifuza. Tujyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwe wacu. Amen. Ya nibigikwinduro kandi nanone nyuma y'igihe kitari gitoya twari tumaze tudaherukana kugira ngo Uwiteka yongerane kuduhuza ni umugisha ukomeye cyane kandi tugomba gushimira umuremyi wacu ukabukiye nuko bwije. Burya kubaho ntabwo ari ibyacu umuntu ariho kubwo umuremyi wacu duhomeka kubwe. Urumva rero ko ubona umugisha ukomeye cyane tuba tugomba gushimira umwami wacu. Nkuko nababwiye rero mu minsi ishize amaso y'Uwiteka ari ku gihugu cy'u Rwanda. Amaso y'Uwiteka ari ku gihugu cy'u Rwanda niyo mpamvu mutazabura iminsi yose kumva ijambo ry'abana b'Imana bavuga ibyerekeranye n'igihugu cy'u Rwanda kandi bihuje n'ubushake bw'Uwiteka. Uyu munsi wa none rero umutwe w'icyigisho cy'uyu munsi uravuga ngo iyo umutambyi yambariye urugamba bigenda bite? Ikibazo. Iyo umutambyi yambariye urugamba bigenda bite? Igisubizo turagisanga mu isomo tugiye gusoma muri aka kanya ari naryo somo ry'urufunguzo ry'umunsi wa none turisanga mu itangiriro 14. Itangiriro 14 reka dusome twumve uko bigenda iyo umutambyi yambariye urugamba. Aburahamu yambarira urugamba arwana n'abami bane arabanesha abohoza abami batanu n'abaturage babo. Muri icyo gihe Amurafer umwami wa Shineyar, Ariyoki umwami wa Elasali, Kedorilahomer umwami wa Elamu, Tideyari umwami wa Goyimu batera Bera umwami wa Sodomo, Birisha umwami wa Gomora, Shineyavu umwami wa Adama, Shemeveri umwami wa Seboyimu n'umwami wa Bera ari yo Sowari. Hano ni ibintu bidasanzwe. Ni ukuvuga ngo hari ibihugu bine
byari ibihugu bine bifite abami bane bishyize hamwe batera ibihugu bitanu by'abami bifite abami batanu. Rwari urugamba rutoroshye cyane. Kadukomeze twumve rero ukuntu byagenze. Abatewe baremera urugamba mu kibaya cya Sidimu ahari nyanja y'umunyu. Kedorira Homeri yari yarabigaruriye imyaka 12 yose, maze mu wa 13 baramugomera. Mu wa 14 haza Kedori la Homer n'abami bari mu gice cye baneshereza aba Refayimu ahitwa Ashitaroti Karinayimu. Abazuzi bo baneshirizwa Ihamu, abahemi baneshirizwa Ishawe Kiriyataimu, abaholi baneshirizwa mu misozi yabo ya Seyire kugeza kuri Eri Parani hafi y'ubutayo. Hanyuma Kedori la Homer n'abami bari kumwe basubirayo bagera ku iriba rya Enimishipati ari ryo Kadeshi, bayogoza igihugu cy'Abamaleki kimwe n'Abahemori bari batuye Ihasasoni Tamari. Nuko umwami wa Sodomo n'uwa Gomora, uwa Adama, uwa Seboyimu n'uwa Bera ariyo Sowari barema urugamba mu kibaya cya Sidimu. Abo batanu barwana n'aba bane, kuvuga ngo hano hari abami bane, ibihugu bine bihanganye n'ibihugu bitanu, harimo n'igihugu hano cya Sodomo na Gomora. Katwumva uko byagenze. Kedori la Homeri umwami wa Elamu, Tideyari umwami wa Goyimu, Amuraferi umwami wa Shineyari na Arioki umwami wa Elasari. Maze muri icyo kibaya cya Sidimu hari amariba arimo ibumba. Mu guhunga kwabo umwami wa Sodomo n'uwa Gomora babigwamo, abasigaye bahungira mu misozi. Abatsinze banyaga ibintu byose bya Sodomo n'ibya Gomora, batwara imyaka yose nuko baragenda. Bafata na Loti umuhungu wabo wa Aburahamu, wa Aburamu wari utuye i Sodomo, baramujyana hamwe n'ibye byose. Hariya mbere y'uko Aburahamu yitwa Aburahamu, kuko Imana yaje izina rye kurihindura imwita Aburahamu, mbere yitwaga Aburamu. Haza umuntu umwe wacitse ku icumu abibwira Aburamu ari wa Aburahamu w'umuheburayo. Yari atuye ku biti byitwa Imyeroni bya Mamure. Uwo mucikacumu yari umwamori mwene se wa Eshikoli na Aneri bari baragiranye isezerano na Aburahamu. Aburamu ari wa Aburahamu yumvise ko umuhungu wabo yajyanwe bunyago, akoranya abagaragu be bavukiye iwe mu rugo bageze kuri 318. Urabyumva? Hanaburamu amaze kumva inkuru ko uko byagenze, amaze kumva inkuru ko n'umwishwa we Loti bamujyanye, arahaguruka we ku giti cye n'abagaragube 318 bavukiye mu rugo rwe, bafata intwaro yatoje kurwana, maze baragenda baratabara. Agiye gutabara. Kurikira icyigisho kuko hari abantu benshi bigisha ibintu bitava muri Bibiliya, ibintu bivuye mu bwongo bwabo bidafite aho bihuriye n'ubushake bw'Uwiteka.
ariko ijambo ry'Imana ritwigisha byose. Hano Aburahamu ari nawe dukunda kwitwa kwita le père de la foi. Ijambo ry'Imana rimwita inshuti y'Imana turazi kubona mukanya. Hano amaze kumva ibyabaye afata intwaro. Abagaragu be 318 bavukiye mu rugo rwe maze barahaguruka baragenda baratabaye. Katwumva uko byagenze. Ni ukuvuga ngo bari abami bane bateye abami batanu byari ibihugu bine bari bafite ingabo nyinshi zirenga miliyoni. Hano Aburahamu ahagurukanye ingabo gusa 300. Tugiye kureba uko bigiye kugenda. Ingabo 318 zigiye guhangana n'ingabo zirenga miliyoni. Katureba uko byagenze. Iki kigisho cy'umusoro none cy'igitekerezo ku bantu bemera Uwiteka, ariko kuko abatemera Uwiteka nta kintu cyabamarira. Kubemera ko umuremyi ariho, kubemera ko Bibiliya atari mite, kuko abantu benshi bavuga ngo biriya ni mite. Abo ngabo ibingibi ntabwo bibareba. Abumva ko biriya ari mite ntabwo bibareba, ariko abumva ko Bibiliya ari amateka mazima yabayeho, abumva ko ibirimo atari ibihimbano mukurikire mwumve, muze gukura misoro. Ingabo zirenga miliyoni zigiye guhangana n'abantu 318. Tugiye kureba uko byagenze. Nuko Aburahamu akoranya abagaragu be bavukiye iwe bageze kuri 318. Ntabwo Aburahamu yagiye gutabaza abandi bantu ati muze muntabare, reka da. Oya, yahise yireba we agakiza agasha yakishatsemo, ubundi arahaguruka aragenda. Hari abantu usanga agakiza bake kugashakira mu bandi bantu. Agakiza tugashake tugomba kukishakiramo duhanze amaso umuremyi wacu. Ntukizere umwana w'umuntu. Hano Aburahamu agakiza akishatsemo ahanze amaso umuremyi we, ahagurukanye n'abagaragu be 318 barakurikiye. Nuko bakurikirana ababisha kugeza hitwa Idani. Aburahamu ari Aburahamu nabe bigabanyamo imitwe. Ubwo Aburahamu niwe wari chef w'état-major. Maze babatera nijoro barabanesha barabirukana babageza ihoba hakurya ya Damasi. Amen. Umutambyi yambariye urugamba bigenda gute? Uwiteka ni mwiza. Abantu 318 bakubise abantu barenga miliyoni. Katwumve uko byagenze. Aburahamu ariwe Aburahamu yigarurira ibintu byose, agarura na mwene wabo Loti n'ibintu bye, kimwe n'abagore be na bene wabo. Aburahamu ari wa Aburahamu ubwo yahindukiraga amaze kunesha Kedori na Homeri n'abandi bami bari kumwe. Ni ukuvuga ngo amaze kugaba kiriya gitero ntabwo yazanye Loti gusa, yazanye ba bami batanu bari bafashwe bugwate n'abaturage babo. Aburahamu bose yarabagaruye, agaruramo n'umwishwa we Loti, bose yarabagaruye. Nibyo bari basahuye byose Aburahamu arabigarura. Abantu 318 barwana n'abantu barenga miliyoni. Iki gitekerezo ku bantu bizera Uwiteka kibasigire ibyiringiro, kibasigire isomo rikomeye cyane. Ariko abafata Bibiliya nka mite, ibi ntago bibareba. Bireba abemera ku Uwiteka ariho, kandi ko Bibiliya ari ijambo ry'Uwiteka ko rivuga ibyabayeho. Dukomeze twumve rero igitekerezo kiryoshye cyane. Aburahamu yigarurira ibintu byose, agarura na mwene wabo Loti n'ibintu bye, kimwe n'abagore be na bene wabo. Aburahamu ari wa Aburahamu ubwo yahindukiraga amaze kunesha Kedori na Homeri n'abandi bami bari kumwe, umwami wa Sodomo amusanganira mu kibaya cya Shave, umubande w'umwami. Melikisedeki umwami wa Salemu
uyu yari umutambyi mukuru cyane azana umugati na divayi. Yari umuhereza bitambo w'Imana isumba byose, uyu ngwe Melkisedeki. Asabira Aburahamu umugisha avuga ati Aburahamu, ari wa Aburahamu, nagire umugisha w'Imana isumba byose, yaremye ijuru n'isi, kandi hasingizwe Imana isumba byose, yashyize abanzi bawe mu maboko yawe. Nuko Aburahamu, ari wa Aburahamu, amutura igice cya cumi kuri byose. Uyu Melkisedeki yari umutambyi ukomeye cyane wa Salem, aye nayo yari yaje guhinduka Yerusalemu. Hano Aburahamu ubwo ahindukiraga, uyu mutambyi ukomeye witwa Melkisedeki yamusabiye umugisha w'igitangaza. Umugisha w'igitangaza umaze kwiyumvira imbere y'Uwiteka, maze Aburahamu nawe kubyera amaze kuzana afatamo kimwe cya cumi kuri buri kintu cyose agitura umutambyi mukuru, ashima iki? Uwiteka. Hari indirimbo z'ubuhimbaza Uwiteka. Kandi ukomeze igitekerezo ntabwo cyari cyarangira. Umwami wa Sodomo abwira Aburahamu, ari wa Aburahamu, ati mpabantu banjye wijyanira ibintu. Ariko Aburahamu, ari wa Aburahamu, asubiza umwami wa Sodoma ati ndahiriye imbere y'Imana isumba byose, yaremye ijuru n'isi, ko kuva ku rudodo kugeza ku gashumi k'inkweto nta kintu cyawe njyana, hato utazavuga uti ni njye wakijije Aburahamu, ntacyo nshaka keretse ibiryo by'abagaragu banjye. Naho abo twatabaranye Anere, Shiki, Eshikoli na Mamure bafata umugabane wabo ubwabo. Banyarwanda, banyarwandakazi, bumva ururimi rwanjye, kuko ijambo mvuga muri ibi bihe ni ijambo ryumvwa n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abandi bose bumva ururimi rw'Ikinyarwanda, Abarundi, Abakongomani n'ahandi no mu Bugande bumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Iki cyigisho, iki gitekerezo, ni igitekerezo cyiza cyane, ni igitekerezo cyubaka, kandi ni igitekerezo kitwongerera ibyiringiro n'imbaraga. Ntabwo kunesha kuri mu ntwaro nyinshi, ntabwo kunesha kuri mu ngabo zitabareka, kunesha kuri ku Uwiteka wenyine. Iyo Aburahamu ahagurukanye abagaragu 318 ari abagaragu be, atari no kuvuga ngo ni ingabo zisanzwe, bari abagaragu be bari basanzwe bakora akazi ko kuragira, akazi ko mu rugo, akazi ko guhinga, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntabwo umwuga wabo kwari kurwana, ariko byabaye ngombwa Aburahamu arabafata abagira igisirikare mu buryo butunguranye. Abantu 318 barambuka baragenda bajya guhangana n'ingabo zabitojwe zirenga miliyoni, barakubitwa barirukanka. Aburahamu abahoza abagore n'abana bami n'abantu batagira guko bangana bose arabagarura abantu 318. Bakristo bene data, namwe abayisilamu mufite kwizera kwanyu, mwemera kubiteka baho, igitekerezo kitwigisha kirimo muri twebwe ibyiringiro bikomeye cyane. Nta muntu ugomba gucika intege, nta muntu ugomba kwiheba. Iyo turi kumwe Uwiteka ntahinduka, uko yarejo mu gihe cy'Aburahamu ni nako ari uyu munsi wa none. Igihe tubyizeye gutyo tuti Uwiteka ntahinduka, uko yarejo mu gihe cy'Aburahamu ni uyu munsi niko ari, ibyakuriye Aburahamu natwe abidukorera kuko twizeye, kwizera kurarema. Aburahamu kunesha kwe nta bundi bushobozi bundi, yanesheshe kwizera. Intwaro yo kwizera ni intwaro ikomeye cyane. None banyeshuri beza nkunda cyane kandi nishimira, namwe
bantu mwese munteze amatwi ko Aburahamu yatabaye abami batanu n'abaturage babo bari bafashwe bugwate Uhoraho akabimushimira agahabwa umugisha w'igitangaza none wowe munyarwanda by'umwihariko munyarwanda wagize amahirwe yo kuva mu butegetsi bwishimishiriza mu maraso icyo wakoze cyangwa uri hukora wowe uri mu bihugu bya Amerika bya Canada byo mu Buraya abandi bashatse ukuntu bahagira byarabananiye abandi baheze mu bindi bihugu byo muri Afrika naho bariho baratotezwa nta mahoro bafite bariho barashaka ukuntu babagarura ku ngufu ngo bagaruke mu biganza byo bahunze wowe uri mu bihugu byo mu Buraya muri Amerika ahantu bigaragara ko hari byibuze uburenganzira bw'ikiremwa muntu ho uko biri ntago ari nk'iwacu none ko wagize amahirwe Uwiteka akagucira inzira umaze kugera muri Amerika waradamaraye aho ntiwadamaraye umaze kugera mu Buraya aho ntiwadamaraye ukibagirwa aho usize naho basize aho ntiwadamaraye hari impumyi zitareba izozo ibingibi ntago bizireba hari ibipfa amatwi bitumva ibi byo ntago bibareba ariko ndavugana n'abafite amaso bareba babona ibibera mu gihugu cy'ubu cyacu cy'u Rwanda abaturage bafashwe bugwate n'ubutegetsi bwishimishiriza mu maraso barica buri munsi mu gihugu cy'u Rwanda hari ibinyamakuru byinshi cyane hari ibinyamakuru byinshi za cano ni nyinshi cyane ariko ikinyamakuru kimwe gusa nikibasha kutubwira ibibera mu gihugu none umutekereze ikinyamakuru kimwe none umutekereze ibinyamakuru byose iyo biza gukora nk'icyo kinyamakuru kimwe gusa ni ukuvuga ngo ibyo kiriya kinyamakuru kitubwira ni agatonyanga mu nyanja kibikorerwa mu gihugu cyose abaturage b'u Rwanda bari mu kaga gakomeye cyane none wowe Uwiteka yaciriye inzira ukagira mu gihugu cya Amerika ukagira mu bihugu by'u Buraya aho ntiwahageze ukadamarara utindarukize ukibagirwa abo usize bakeneye gutabarwa Aburahamu yumvise ko abantu be bafashwe bugwate ntabwo yasinziriye yaratabaye none abanyarwanda bafashwe bugwate abagombye kubarinda polisi yagombye kubarinda yahindutse interahamwe y'ubundi bwoko niyo yica abanyarwanda buri munsi barabona polisi bati agacakaraje bayihaya akite akizinda kakabyiniriro kajyaniranye n'ubugome bafite agacakaraje abagombye gutuma abanyarwanda baryama bagasinzira bati dufite umuri uburinzi ahubwo nibo bahahamuye abanyarwanda abitwa ingabo barica abanyarwanda buri munsi amakuru murayakurikira buri gihe none wowe utinaradamaraye utinararukize ntabwo warukize reka nkubwire ntabwo warukize Uwiteka arashaka ngo dutabarize bene wacu bafashwe bugwate nkuko Aburahamu yambaye agatabara uyu munsi wa none tugomba gutabara bene wacu agakize ntabwo tugateze ku Banyamerika ntabwo tugateze ku Banyabura agakiza tugomba kukishakamo twebwe abanyarwanda duhanze amaso umucunguzi wacu Yesu Kristo umuremyi wacu Uwiteka uhoraho uko ni Aburahamu yabigenje abatezera agakiza handi muzarinde mupfa muva muri uyu mubiri ntako mubonye agakiza kari muri twebwe abanyarwanda tuza amateka yacu twenyine kandi duhanze amaso umuremyi wacu wibwira rero ngo yarawucitse ngo yaradamaraye ngo ndasohotse ngo birarangiye
uribeshya cyane urya Uwiteka ya dukoreye ibyiza tujye tumenya impamvu bidukoreye kandi amagambo Yesu yavuze ati nari nshonje mwangaburira mujye muyazirikana nari muri gereza abanyarwanda bose igihugu cyose bari abanyarwanda bose bari muri gereza ari nk'ibishoboka ngo bagire gutyo bati turarekuye abashaka kugenda bagende hasigara bake cyane muri cyangwa cy'u Rwanda kuko nta byishimo nta munezero nta mutuzo nta mahoro wagumbye kubarengera ni ubica buri munsi nakagakomejana abantu bose bakunda umuremyi tugomba kugira imibereho ya Aburahamu Uwiteka azatwishimira umuremyi wacu yemeye ko amateka ya Aburahamu ajya muri Bibiliya ari nawe yatumye Uwiteka avuga ati Aburahamu uri inshuti yanjye kugira ngo natwe tube nk'uko Aburahamu yabayeho twitwe inshuti z'Uwiteka tukwiriye kugira ubumuntu tukagira umutima utabara unatabariza bagenzi bacu umukristo nyakuri umwisilamu nyakuri uhirimbanira ubuzima bwiza bwa mugenzi we uri mu kaga uhirimbanira gutabara mugenzi uri mu kaga iriya jambo Yesu yavuze ati nari nshonje ntimwangaburira mujye muritekereza buri munsi kuko yabivuze agaragaza uko bizagenda ubwo azabagarutse ubwo bamwe bazataka data twakizaga abarwayi mu izina ryawe twakoraga ibitangaza mu izina ryawe twahanuraga mu izina ryawe ati nari nshonje ntimwangaburira nari muri gereza ntimwansura nakorewe ibyamfura mbi nari nambaye ubusa nari nshonje nari ndi mu kaga nari mu bihe nk'iby'abanyarwanda bene wacu barimo ariko ntacyo mwakoze hari icyo mwagombye gukora none iri jambo ndaribwira by'umwihariko abanyarwanda bari hanze y'u Rwanda cyane bari muri Amerika muri Canada no mu bihugu byo mu Buraya iyo mubona abantu bavuga bari mu gihugu cy'u Rwanda bagahara amagara ya bakavuga batagombye kuvuga wowe uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda kutari intore ukabudakorera FPR ikikubuza gutabariza bagenzi bawe ni iki niba utazi kuvuga icyo ukora kigira uruhare mu gutabara abanyarwanda ni iki kuko hari abatazi kuvuga ariko niba utazi kuvuga uzi no gusenga niba utazi no gusenga hari ibindi wakora hari indirimbo nkunda cyane ivuga ngo nutabasha gushyanuka nka Pawulo ngo wambuke nk'inyanja ujye kuvuga ubutumwa bwiza ariko ushobora gufashisha iki amasengesho ushobora gufashisha iki amaturo ushobora gufashisha ubundi buryo bwose buri mu mpano za Imana yaguhaye none wowe kubashe kuva muri iriya gereza iteye ubwoba abantu bari gupfa buri munsi ejo bundi mwumvishe hariya ibicumbi umwana w'umusore barashe harundi abasirikare barashe mwarebe hari nabandi benshi kuko kare na gatonya nga mu nyanja donko ibyo biri atubona nta kintu bigusigira nta kintu twigisha abantu Uwiteka agiriye ubuntu akaducira inzira tugomba kugira icyo dukora kugira ngo tutabare bagenzi bacu bategetswe bayobowe kinyamaswa Aburahamu yiswe inshuti y'Imana natwe tugomba kwitwa inshuti z'Imana
nitugira imibereho ya Aburahamu. Hari somo dusanga muri Yakobo 2 murongo 21 kugeza 24 rigira riti: mbese sogokuruza Aburahamu ntiyatsindishirizwe n'imirimo? Ubwo yatangaga Isa ku mwana we ngo atambwe ku gicaniro, ubonye yuko kwizera kwafatanije n'imirimo ye, kandi ko kwizera kwe kwatunganijwe rwose n'imirimo ye, nicyo cyatumye ibyanditswe bisohora bya bindi bivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bimuhwandirizwa no gukiranuka, yitwa inshuti y'Imana. Mubonye yuko umuntu atsindishirizwa n'imirimo adatsindishije no kwizera gusa. Bakristo bene data ndetse n'abayisilamu inshuti zacu, Uhoraho uyu munsi wa none araturarikira kugira imibereho nk'iya Aburahamu. Niba hari umuntu Uwiteka yakunze by'igitangaza bitigeze bibaho kubera kwiringira Uwiteka, Aburahamu arimo ba mbere. Kubera iki Aburahamu yabaye inshuti y'Imana? Hari ibintu bibiri. Yabaye inshuti y'Imana kubera ko Aburahamu yakoraga icyo Uwiteka amuhamagariye gukora cyose, kandi yiringira Uwiteka. Ibyo bintu bibiri gusa. Uwiteka yasabye Aburahamu kuva mu gihugu cye yakundaga cya Sumeri mu mujyi wa Uri, amusaba kwimukira mu kindi gihugu Aburahamu atarazi. Aburahamu yabikoze nta bibazo abajije Uhoraho. Ese wowe wabikora? Uwiteka arambwira ngo haguruka. Yari afite ubutunzi bwinshi mu gihugu cya Sumeri mu mujyi wa Uri, yari afite inka nyinshi, yari afite amatungo menshi, afite abagaragu benshi. Uwiteka ati haguruka, uhaguruka ujye mu gihugu nzakwereka. Ahaguruka atazi igihugu agiyemo, kandi ahaguruka atabajije. Ntabwo abajije ati se icyo gihugu nzajyamo hari ubwatsi, icyo gihugu nzajyamo ntabwo ari ubutayu hari amazi, icyo gihugu nzajyamo nta nzoka ziriyo, icyo gihugu nzajyamo ntaba ibyo bibazo. Ntabwo Aburahamu yageze nta kibazo yabajije. Uwiteka yaravuze, we icyo yakoze ni ukumvira gusa. None ikibazo ni iki? Wowe ibyo Aburahamu yakoze wabikora? Uwiteka aje kukubwira ati haguruka ufate ibyo ufite byose nzakwereka igihugu ujyamo, wabikora? Ubuzima bwa Aburahamu butwigishe tumenye uko tugomba kubaha Uwiteka. Ikindi cya kabiri gitangaje Aburahamu yakoze, Uwiteka yasabye Aburahamu gufata umwana we w'ikinege, umwana we rukumbi Isaka, akajya kumutamba ku musozi Moriya. Aburahamu yabikoze nta bibazo yabajije. Ese wowe wabikora? Uwiteka akubwiye ati uwo mwana w'ikinege ufite wowe wawe umwe rukumbi mufata ujye kumuntambira hari, ujye kumutangaho ituro ryanjye. Ntiwabanza kubaza ibibazo, none se nimwica nkamutamba uzongera umpundi? None se nimwica nkamutamba abantu bazagira gute? Ntibazanyita umwicanyi? None se nimwica nkamutamba urabona nzagaragara gute hagati y'abantu? None se bizagenda gute? Siko wowe watangira kubaza Uwiteka? Ariko ayo magambo yose Aburahamu nta na kimwe yabajije. Uwiteka aravuze ati Aburahamu fata umwana wawe ukunda, yongeyeho ukunda, yongeraho w'ikinege, ujye kumuntambira ku musozi mwa. Aburahamu ntabwo yabajije, yahise mu gitondo kare yarazindutse afata umwana we nta kintu abwiye umugore we ajya kumutamba. Nguko ukuntu tugomba kubana n'umwana wacu Yesu Kristo. Ngiyo mibereho tugomba kugira. Igihe Uwiteka avuze ntabwo tugomba kudisikita. Kumvira ni ikintu gikomeye cyane. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kumvira kuruta iki? Kuruta ibitambo. Kwiri gutanga amaturo menshi ukagira gute, ukiyiriza ubusa ukagira gute, utumvira ibyo byose ntacyo bivuze imbere y'Uwiteka. Gutanga amaturo ni byiza, kwiriza ubusa dusenga ni byiza, ariko hejuru ya byose ibyo tubikore twumvira umwana wacu. Ubu buzima bwa Aburahamu ndifuza ngo bubere umuntu wese wemera Bibiliya nk'amateka y'ukuri y'ukubuza ukuntu tugomba kubaho. Ibintu byose Uwiteka adusaba gukora
tubikore tutabajije kuko ubwenge bwe buri hejuru yacu Uwiteka akunda abantu bumvira kuko natwe ababyeyi dukunda abana batwumvira ni nakumuremyi wacu akunda abantu bamwumvira niba twifuza kuba inshuti z'Uwiteka nkuko Aburahamu yabaye inshuti z'Uwiteka nta kindi tugomba nta rindi banga ni ukumvira ikintu kibabaje rero cyane ikintu kibabaje cyane muri bibiliya niyo yonyine Uwiteka yaduhaye adushyiriramo ibyo yifuza kudukora none ikintu kibabaje cyane kandi giteye agahinda abantu aho kugira ngo bakore ibyo byose yaduhaye tugomba gukora ahubwo turarobanura iki nzagikora iki ndagishyira ku ruhande iki nzagikora iki ndagishyira ku ruhande iki nzagikora iki ndagishyira ku ruhande iki nzagikora noneho twarangiza kujonjura bya bindi Imana yaduhaye gukora ngo iki nzagikora iki ndagishyira ku ruhande warangiza ukavuga ngo iyi niyo myizerere yanjye vous imaginez vous imaginez hari ibintu dukora tutazi hari ibyo dukora ibyaribyo ni ukuvuga ngo igihe ufashe bibiliya ukareba iby'Imana ivuga ngo iki ngiki gikore ndashaka ukora iki ugomba kugikora utabajije nkuko Aburahamu nawe yafashe umwana we Isaka akajya kumutamba atabajije ati se nimwica uzankundi ntabyo yabajije none se nimwica abantu banzengurutse ntibazanyita umwicanyi ntabyo yabajije murabyumva yarafashe umwana we ajya kumuta yarumviye gusa none ijambo ry'Imana bibiliya ryuzuyemo iby'Imana yadutegetse tugomba gukora ariko turajonjora twarangiza ngo dukunde umuremyi wacu abanyumva mwese banyeshuri beza cyane kandi nkunda banyarwanda banyarwandakazi niba koko dushaka kuba abakristo nyakuri niba koko dushaka kuba abayisilamu nyakuri mu kwizera kwabo mu ikorani yabo ndabararikira ngo uyu munsi wa none duhindure uburyo bw'imibereho yacu ntabwo pasiteri ari ukubwira ngo iby'Imana ishaka n'ibi oya ntabwo padiri ari ukubwira ngo iby'Imana ishaka n'ibi oya ntabwo shehe ari ukubwira ngo iby'Imana ishaka n'ibi oya bibiliya niyo ikubwira iby'Imana ishaka fata bibiliya wisomere ku giti cyawe nutega amaso kuri pasiteri ntajuru uzabona nutega amaso kuri padiri ntajuru uzabona fata bibiliya wisomere wumve icyo Imana igushakaho wumve icyo Imana igutegeka gukora maze uyu munsi wa none tugikore tutabajije nkuko Aburahamu yahagurutse mu gihugu cya Sumeri mujyi wa Uri atabajije nkuko Aburahamu yafashe Isaka akajya kumutamba ku musozi Moriya atabajije ngubwo ubuzima natwe tugomba kubamo none tukitwa inshuti z'Uwiteka Uwiteka bagire neza ubwo abagizi ba nabi rero bateraga ibihugu bine bagatwara abami baho n'abaturage baho Aburahamu ntiyigeze avuga ko bitamureba nta nubwo yavuze ati reka njye gushakira agakiza muri bariya baturanyi bacu bakiriho ya ese banyarwanda turi mu kaga gakomeye cyane uko abanyarwanda dufite ubuzima nk'ubwo bayisiraye bari mu gihugu cya Egiputa ubwo buzima turimo kuki turi kujya gushakira agakiza ahandi hantu agakiza kari muri twebwe abanyarwanda no kuwiteka gusa no tugomba gushakishiriza ubutabazi bwacu duhanga amaso Uwiteka nk'uko Aburahamu yahanze amaso Uwiteka ubundi agakiza kishakishiriza muri we Uwiteka abana nawe natwe Uwiteka azabana natwe igihugu cyacu cy'u Rwanda nk'uko maze kubabwira kiyobowe mu buryo bwa kinyamaswa kiyobowe mu buryo bwa kinyamaswa abaturage nta mutekano bafite ibyo mwese murabibona kandi ibintu biteye ishavu n'agahinda cyane
abaturage ntago bishimye ntago banezerewe ubukene ni bwinshi ya mutoriya aryamye ntago atekereza ko buracya iyo bukeye ntago atekereza ko burira nakaga gukomeye cyane katwe twagize amahirwe yo kuba hanze y'igihugu byose tubirebe tugire icyo dukora n'amagambo nk'aya ngaya tuba tuvuga abari mu gihugu yabo yumvishe bihebye arabakomeza bakumva ko Uwiteka ariho kandi ku isaha yegereje Banyarwanda Banyarwandakazi Abanyarwanda n'ishyanga riryama ritazi ko bucya bwacya ntirimenye ko burira Abanyarwanda by'umwihariko uhoraho yafashije rwose mukava hari hantu ndabasaba ngo mwikuremo ibitekerezo bivuga ngo nararusimbutse ntago warusimbutse mwikuremo ibitekerezo bivuga ngo ubu ngubu ni ukudamarara oya oya ukunde mugenzi wawe kuko wikunda nakaga dufite mu gihugu cyacu nakaga iyo uri umubyeyi uri papa mu rugo ari w'abana batezeho batezeho umutekano ariko wataha ugakubitagura ugatemagura ukagera gute uri papa akana gatoya kazi ko imibereho ni papa uko niko mu Rwanda tumeze umuturage azi ko umutekano ni polisi n'igisirikare ariko bo ngabo nibo babujije umutekano abanyarwanda ibihugu byo hanze birabibona barakora iki ntacyo bakoze ariko twe dufite icyo tugomba gukora abanyarwanda abanyarwandakazi ntabwo tugomba gutega agakiza kacu ku bihugu byo hanze agakiza kagomba kuva muri twe kandi duhanze amaso umwami wacu Yesu Kristo aha ni Aburahamu yakuye imbaraga yamubashishije kunesha abami bane bari bafite ingabo zirenga miliyoni abatsinda ari abafite abasirikare cyangwa se 318 Abanyarwanda Abanyarwandakazi ishyanga ryanjye mbese iyo umutambyi yambariye urugamba bigenda bite iyo umutambyi yambariye urugamba bigenda bite ndashaka kubwira Abanyarwanda bose abo mu gihugu ndetse no hanze yacyo bihebye maze gutakaza ibyiringiro ndababwira amagambo akurikira wacitse intege wese yikomeze kandi wihebye wese yirememo ibyiringiro kuko imoso wa none Uwiteka ari kumwe natwe kunesha ni ihame ridakuka kugarura abafashwe bugwate ni ihame ridakuka kugarura ingoma mu gitereko cyayo ituze rikagaruka mu gihugu cyose ni ihame ridakuka Banyarwanda Abanyarwandakazi nimwihebe mugire ibyiringiro kuko Uwiteka byose arabireba izuba rigiye kurasa mu masaha make cyane imuso none ndangirije hano kabasaba abanyeshuri beza abasaba abanyarwanda bose abo mu gihugu no hanze y'igihugu bizera ku Uwiteka ariho bizera ko Bibiliya atari igitabo kibihimbano ko atari mite nk'uko abitwa ngo barize benshi ariko babivuga igitekerezo cya Aburahamu kibarememo imbaraga kibarememo ibyiringiro kandi kibarememo ibanga ryo kwigobotora abadufata bugwate barangiza bakigira ibigirwamana Uwiteka bagire neza abane namwe kandi ndabakunda cyane turi kumwe igihe cyose ngiye ngatinda mujye mubyihanganira mbazirikana mbasengera mbafite ku mutima Uwiteka rirabagire neza abane namwe kandi ahindura imitima yanyu tugire ubuzima bwomatanye na Yesu Kristo dukore ibyo ashaka ibyo mbasabiye nanjye nisabira
w'izina ry'umwami wa Yesu Kristo. Amen. Reka dusenge umwami wacu. Data ujuru, nongeye kugushimira akakanya keza turangije, utubwiye byinshi kandi byiza, uturemyemo ibyiringiro bishya, uturemyemo imbaraga nshya. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ukomeze ubane n'abanyarwanda bacitse intege, ukomeze ubane n'igihugu waduhaye, kandi imigambi myiza nyagasani wafashe izina ryiza gitanga wasezeraniye uritebutse, kugira ngo uhabwe icyubahiro iminsi yose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Shut up.